Banje kugusuhuza nkwifuriza kugubwa neza aho uherereye hose. Twirengagije ibihe isi yacu irimo by'icyorezo cya COVID-19 cyazanye impinduka nyinshi zirimo cyane cyane gukumira ibyitwa ibirori cyangwa se amahuriro y'abantu benshi byari bisanzwe biranga isi mu bihe bitandukanye. Ibyitwa Festival de Cannes cyangwa se iserukiramuco ry'amafilime risa naho rizwi cyane kurusha andi ku isi, ibirori byo gutanga ibihembo bitandukanye byaba ibya muzika, imikino runaka ndetse n'ibindi birori bikomeye, tutibagiwe n'inzinduko z'abayobozi bakomeye bakiranwa icyubahiro cyose mu bihugu bindi cyangwa se mu birori bitandukanye. Ni ibintu bisigaye bigoye kubibona kubera ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19. Nyamara mu gihe ibyo byose byabaga, ibyo birori yaba ibya Festival de Cannes n'ibindi byamamare mu yindi mikino cyangwa se n'izindi domaine zitandukanye, kimwe n'abanyapolitiki barimo abakuru b'ibihugu bakora ingendo z'inzinduko zikomeye cyane mu birori by'akataraboneka, bose bahurira ku kintu kimwe: kwakirirwa cyangwa se kugenda ku gitambaro gitukura, tapis rouge, aho abo banyacyubahiro bacaho abandi bakahifotoreza, bikaba ikimenyetso cy'icyubahiro bagaragarijwe yaba mu birori cyangwa se byonyine mu kwakira abo bakuru b'ibihugu baba bagiye gusura ibindi bihugu. Bakava mu ndege bahita bakandagira kuri icyo gishura gitukura kugeza igihe bagereye ku mamodoka abakura ku bibuga by'indege. Iki gishura gitukura cyabaye ikimenyetso ndakuka mu mateka ya muntu cy'icyubahiro ukinyuraho aba afite. Nubwo twavuze za Festival de Cannes, ibirori byitwa za Oscar bitangirwamo ibihembo ku mafilme nibyo byakoresheje bwa mbere icyitwa tapis rouge. Hari muri Oscar zo mu 1961. Nyamara icyo gihe ntibyamamaye cyane kubera yuko nubwo cyabaga ari igitambaro gitukura bitapfaga kugaragarira abarebaga amateleviziyo hirya no hino ku isi, kuko diffusion en couleur cyangwa se kwerekana amashusho ari mu mabara kuri televiziyo byatangiye mu 1966 nibwo isi yose yatangiye kubona ubuhangange buhabwa igishura gitukura kinyurwaho n'ibikomerezwa. Ibyo kuva ubwo byatangiye kwinjira mu migenzo y'abatuye isi bagendana n'ibigezweho, ku buryo hirya no hino ku isi bikomeye kumva umuntu utazi tapis rouge. Mu bayizi bose ariko siko bose bazi impamvu atari tapis bleu cyangwa se tapis y'umweru cyangwa se ngo habe irindi bara. Nanone ariko ni na bakeya bazi impamvu y'iyi tapi n'inkomoko y'iyi migenzo isa naho itavugwaho rumwe, kuko ishingiye ku nkuru zabaye kera. Bamwe bakaba bakeka yuko izo nkuru zishobora kuba ari imigani zitarabayeho mu by'ukuri. Ese kuki ubundi iyi tapi ikoreshwa nk'ikimenyetso cy'ikigero cy'ubusirimu ibirori biriho no mu gutanga icyubahiro itabaye irindi bara ahubwo ikaba umutuku? Inkomoko yayo se ni iyihe? Ngiyo ingingo tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cya none. Nk'ibisanzwe ndi Trésor Pierre Chanel. Imitako y'ibirori birimo ibikomerezwa yarangije kwivanga n'ikoreshwa ry'ibitambaro bitukura bashyira mu nzira inyurwaho n'abanyacyubahiro, ku buryo kuri ubu ngubu nta bantu bakibitindaho cyane. Nyamara kuba iki gishura cyagenewe gukandagirwaho n'ibirenge by'ibyamamare n'abanyapolitike b'ibikomerezwa ari umutuku, ntibivuze ko gisa gityo ku busa. Yaba iri bara ryatoranyijwe kuri iki gishura ndetse n'inkomoko y'ikoreshwa ryacyo byose bikomoka mu bihe bya kera cyane, imyaka myinshi mbere y'ivuka rya Yesu. Niba abaromani baravugwaga cyane kuva mu myaka ya kera, yemwe kugeza no mu gihe cya nyuma ya Yesu, kuko uyu benshi bita umwami n'umukiza yavutse igihugu cye gikoronijwe n'ubwami bw'abaroma, ntibivuze ko abo baroma aribo bahoze bakomeye bonyine. Ubwami bw'abagereki nabwo bwahoze bukomeye, ku buryo n'inkuru z'intambara zo mu majyepfo y'u Burayi kuva kera zahoze zirata cyangwa se zikanga ubuhangange bwabo. Ubugereki bwari buzwiho iterambere mu busirimu ndetse n'ubuhanga mu bya siyanse butari bwakageza ahandi henshi ku isi, nk'imibare, ubugenge n'ubutabire bigaragazwa n'inzu z'ibitabo zabaga mu mijyi yabo ikomeye nka Atene, no kuba hari ibikomerezwa bikibukwa cyane muri ubwo buhanga nk'imibare harimo ba Pythagore, cyangwa se bya filozofi harimo ba Aristote. Ibi nanone birajyana no kuba iki gihugu cy'Ubugereki mu myaka ya mbere y'ivuka rya Yesu aricyo cyonyine cyakoreshaga ibitambaro bitukura, tapis rouge, bigenewe abantu babaga bakomeye cyane.
abo ngo babagamo abasirikari bafite amapeti ahanitse cyane, abayobozi bakuru muri politike ndetse n'abayobozi b'ibyubahiro mu by'imyemerere no gusenga, kuko nabo bahabwaga ibyubahiro byinshi mu mico y'abagereki, cyane ko bemerwaga nk'abaherezabitambo b'imana zabo. Nyamara ibyo byose ngo byaje nyuma y'aho iki gitambaro cyakoreshwaga gusa n'Imana ndetse n'abantu babaga bafitemo amaraso y'ubumana. Ibyo biranajyana n'imyemerere y'abagereki, bemeraga yuko imana zabaga hafi y'abantu ndetse zimwe na zimwe zikaba zarabasuraga zikabyarana nabo. Impamvu ibara ritukura ngo ryashushanyaga icyubahiro gihanitse muri icyo gihe ni uko ngo hatari hakabayeho iterambere ryo gukora amarangi cyangwa se imiti nk'iyi tuzi ishyirwa mu mashini asohora impapuro cyangwa se ibitambaro bikaza ari amabara, yaba mu mapapeteri cyangwa se inganda zikora imyenda hirya no hino ku isi. Bivuga ko kugira ngo muri icyo gihe haboneke ibara ritukura ryo gutera mu myambaro cyangwa se gukoreshwa mu bindi, ngo byari bigoye kurusha kubona irindi bara iryo ari ryo ryose, bigatuma rero iryo bara naryo rihenda kurusha andi yose. Ku mabara amwe n'amwe atari umutuku, ngo hari ubwo ngo byasabaga guhonda bumwe mu butare kugira ngo haboneke ifu ifite ibara runaka, ariyo yavangwaga n'imyenda kugira ngo bihabwe iryo bara. Ariko ibara ritukura ryo ngo ntibyari bihagije guhonda amabuye, kuko ngo ntibyari byoroshye no kubona ibuye wahonda rikavamo ibara ritukura. Bivugwa ko abagereki ngo bakuraga ibara ritukura ahantu hamwe kandi hagoye. Ibara ritukura ngo ryakorwaga mu tunyabuzima two mu bwoko bw'ibinyamujonjogoro cyangwa se mollusque zo mu bwoko budakunda kuboneka mu mazi abonetse yose. Ngo izo mollusque zabonekaga mu nyanja kandi ngari, ariko ubwo bwoko ngo bwabonekaga bigoranye cyane, bityo ngo iyo abarobyi bo mu nyanja ya Mediterane yegereye igihugu cy'Ubugereki ngo barobaga utwo tunyabuzima twa mollusque tudasanzwe, ngo baduhendagaho bikabije nabo. Icyo giciro gihanitse ngo cyatumaga abantu batinya kandi bakubaha ikintu cyose gifite ibara ritukura. Kwambara imyambaro itukura byari ikimenyetso cy'ubukungu buhanitse no kuba umuntu ubyambaye ari mu cyiciro cy'imibereho cyo hejuru cyane. Kuba rero umuntu yagenda akandagira noneho ku gishura gitukura byabaga ari agahebuzo n'ikuzo ryabaga rigenewe ibikomerezwa muri bya byiciro twavuze gusa. Usubiye mu myaka kure cyane, usanga mu gihe abagereki bemeraga ko babanaga n'Imana neza neza, ibara z'abagereki ngo nizo zonyine bivugwa ko zagendaga ku bishura bitukura, ubu byitwa tapis rouge. Ibi nubwo bitari byoroshye kubibona, ari nayo mpamvu abantu batinda kwemera ko koko imana zabaga ku isi hafi y'abantu nk'uko abagereki babyemeraga. Inyandiko nyinshi z'abagereki zirimo iza Homer, umwanditsi ukomeye cyane, ndetse n'ibisiko bya Iliade, bivuga ko iryo kuzo ryo kugenda kuri tapis rouge ngo ryari rigenewe Imana gusa. Undi muhanzi w'umusizi witwaga Eschyle, mu nyandiko ze zo mu mwaka w'1458 mbere y'ivuka rya Yesu, niwe wagarutse ku gihe iryo kuzo ngo ryari cyaho kuba iry'Imana gusa, ahubwo rigatangira no gukoreshwa n'abantu nubwo nabo atari ababonetse bose nk'uko twabibonye. Iki gitambaro gishashe hasi cy'ibara ritukura ubu gikunze gukoreshwa cyane mu bihugu byo mu burengerazuba mu buryo bwo kwakira abashyitsi bakomeye cyane nk'ibyamamare cyangwa se abanyapolitike nk'uko twabigarutseho. Kugenda kuri iki gitambaro gitukura bitanga isura y'icyubahiro ku buryo benshi basigarana amafoto y'ibyo bihe bigatuma bahora babyibuka. Abavuga amateka y'ikoreshwa rya tapis rouge cyangwa se red carpet bavuga ko bwa mbere yakoreshejwe mu myaka ya 458 mbere y'ivuka rya Yesu, ubwo intambara yo muri Troie yarangiraga, la guerre de Troie yamamaye cyane. Bivugwa ko Agamemnon wari umwami mukuru mu Bugereki yaba ari we wakandagije ibirenge bye bwa mbere ku gishura gishashe ku butaka gitukura, ariko icyo gihe bakaba batarakitaga tapis rouge ahubwo bakitaga pourpre. Nk'uko bigaragara mu bisigo by'inyandiko za Eschyle, ngo uyu mwami yarakubutse muri Troie ahabereye intambara y'akataraboneka yamaze imyaka n'imyaka, ikaba kivugwa no mu mateka ya kera y'abagereki. Iyi ntambara ifite aho ihurira n'ikoreshwa bwa mbere y'iki gishura gitukura, kuko uyu mwami Agamemnon ngo byasaga naho atarategerejwe akiri muzima,
kubera uburyo intambara yavuzwe ko yari ikomeye kandi abari bayigiyemo bakaba baratinze cyane. Akaba ari nayo mpamvu umugore we Clytemnestre wari warishyizemo ko umugabo we yapfuye ngo yishimiye inkuru y'uko umugabo we agiye kugaruka, maze ibyo byishimo bikabije by'itahuka ry'umugabo we bituma ategeka ko igihe azaba agiye kwinjira mu ngoro ya cyami agomba kuzagenda ku gishura gitukura aricyo tapis rouge cyangwa se pourpre, kandi ubusanzwe ngo byari umwihariko w'Imana z'Abagereki. Iyi tapis rouge koko yari iteguye kuva aho igare rye ryari guhagarara kugeza mu ngoro mw'imbere. Muri ibyo bisigo n'inyandiko za Eschyle hagaragaramo interuro z'ingenzi aho Clytemnestre yagiraga ati: bacakara kubera iki mukererwa, sinabategetse kurambura tapi muri iyi nzira. Mubyumve neza, inzira ye igomba kuzuzwamo pourpre cyangwa se tapis rouge, uburyo agomba kuyigendaho mu gihe azaba yinjira muri iyi nzu itaritegereje kuzongera kumubona, kugira ngo ahinjire mu isura y'icyubahiro nk'uko bikwiriye. Indi nteruro yavuzwe na Agamemnon mu buryo bukomeye yagize ati: ntihakagira abantu banyunamira cyangwa se ngo basakuze cyane mu buryo bw'ibyishimo. Nanone ubwo bushake bwo kundamburira ibishura mu nzira yanjye ntibukabeho. Ibyo byagenewe guha icyubahiro Imana gusa. Byaba ari ukudatinya no kutagira isoni, njyewe umuntu muzima ngendeye kuri pourpre cyangwa se kuri tapis rouge. Ndashaka kubahwa nk'umuntu atari nk'Imana. N'ubundi abantu bazanshimagiza bitabaye ngombwa ko ngendera kuri tapis rouge. Nubwo iyi nteruro yumvikanisha ko Agamemnon ashobora kuba yaranze kugendera kuri tapis rouge, kuba yari yayiteguriwe byabaye intangiriro yo kuba abantu nabo batangira kuyitegura hirya no hino ku bantu b'abanyacyubahiro bakomeye cyane. Gusa nanone hari abavuga yuko byaje kurangira n'ubundi Agamemnon asabwe n'abaturage kuyinyuraho birangira bikoze. Iyi ntambara Agamemnon umwami mukuru mu Bugereki yarakubutsemo ngo yari intambara yari ikomeye bihambaye. Iyi ntambara nubwo yari ikomeye ngo yari yaratewe n'impamvu z'amafuti. Paris wari igikomangoma cyo mu murwa wa Troyes. Ubwami bwari bukomeye ngo cyabengutse umugore w'umwami Menelaus, umwe mu bami bo mu Bugereki, ubwo cyari cyagiye mu nama z'ubutwererane guhagararira papa we. Elena, uwo mugore wa Menelaus wakunzwe na Paris, nawe ngo yari yakunze cyane icyo gikomangoma Paris, maze amwemerera gutorokana bakigira mu murwa wa Troyes, umujyi wari wubatse bitoroheye uwo ari we wese kuwinjirana. Kwiba umugore w'umwami Menelaus nibyo koko byashoboraga gushoza intambara, gusa ariko ngo uyu mujyi wa Troyes kubera ubuhangage bwawo wateraga ishyari benshi mu bami b'Abagereki ku buryo bari barabuze impamvu yo kuwiyenzaho ngo bazawutere bawuhirike, uvana agasuzuguro n'ikuzo byawo aho ngaho. Kuba Paris yaribye umugore wa Menelaus ngo byabaye urwitwazo rukomeye kuri Agamemnon n'abandi bami bose bo mu Bugereki. Bari babonye noneho impamvu bakuririraho bakajya gutera Troyes. Ibi nibyo byashoje intambara yarwanwe n'ibihangage ndetse n'abami bo mu bice bitandukanye by'Abagereki. Agamemnon yaje gushyigikira umuvandimwe we Menelaus wari ugiye kwihorera kubera ko ngo bamwibye umugore. Maze uretse abo bami bagera kuri batatu baje no kwiyambaza igihangage Achille wari umujenerali ukomeye mu ngabo z'Abagereki, ariko akaba atarakundaga politike ndetse byari binagoye kumenya umwami runaka yarwanira. Icyakora ngo yari inshuti cyane y'umwami Irise, ari nawe wamusabye kumuherekeza muri iyi ntambara. Bituma Achille unibukwa cyane kubera ko muri iyi ntambara yarashwe umwambi mu gitsi aho bita muri Tando d'Achille. Yemera kujya muri iyi ntambara nubwo bwose nyina wari usa naho yabibonekewe mu nzozi ko umuhungu we atazahirwa n'iyi ntambara yari yabimubujije. Ariko uyu mugabo Achille yanangiye umutima we yanga kumvira nyina ayijyamo. Ingabo zitagira uko zingana zamaze ngo imyaka 10 zikambitse hafi y'amarembo y'umujyi w'ikitabashwa wa Troyes zitarashobora kuwinjirana kubera uburyo ngo ari umujyi wakataraboneka. Ari nayo mpamvu Agamemnon yari yarawugiriye ishyari maze ashaka kuwutera ngo awutwike uveho. Kugira ngo bashobore kwinjirana uyu mujyi bakoze icyo bita Cheval de Troyes. Ni inkuru zamamaye mu mateka kugeza n'ubu, aho aba bagabo batetse imitwe ku bwami bwa Troyes
babwemerera ko batsinzwe ariko ko bashaka kubuha impano ariyo iyo farashi yari ikoze mu giti cheval de Troie. Bayinjiza mu murwa ariko mo imbere irimo abasirikari ari nabo baje gushobora gufungura urugi rukomeye rw'umujyi wa Troie, maze binjiza za ngabo zibona kwararika umujyi, zirawutsemba ziranawutwika. Mbere abanyamateka baburaga aho bashingira bemeza ko aya mateka yaba yarabayeho koko, kuko yagaragaraga mu gitabo cya Iliade cyanditswe n'umugereki Homer wabayeho mu mwaka wa 800 mbere y'ivuka rya Yesu, ikaba ari mu myaka 300 nyuma y'igihe bivugwa ko intambara ya Troie yabereye. Abanyamateka nanone ntibizeraga ibi cyane ko n'uyu Homer baburaga aho bashingira bemeza ko yabayeho, ngo batekerezaga ko ibi bishobora kuba ari inkuru z'ibihimbano z'abagereki babaga bagamije kwerekana ubuhangange bwabo n'umurwa wabo Atene. Iby'iyo ntambara ya Troie, ibya cheval de Troie ndetse n'igitsi cya Achille nabyo tuzabigarukaho mu kindi kiganiro. Nitwa Trésor Pierre Chanel, wakoze gukurikira. Nizere ko wasobanukiwe iby'inkomoko ya tapis rouge yahoze yitwa pourpre, igendwaho gusa n'imana z'abagereki, none ubu n'abanyacyubahiro b'ibikomerezwa ku isi bayikandagizaho ibirenge byabo nk'ikimenyetso cy'icyo cyubahiro ndengakamere. Niba uri mushya kuri iyi chaîne, byadushimisha uramutse ukoze subscribe kugira ngo video zacu zijye zikugeraho, ugakanda no kuri ako kazogera kugira ngo buri uko video nshyashya yaje ujye uhita ubibwirwa n'ako kazogera.